amazi ni ubuzima, amazi ni ubukungu bw'u Rwanda. Tubungabunga amazi yacu ni ikiganiro mugezweho na Minisiteri y'Umutungo Kamere ibinyujije muri Water for Growth Rwanda. Amazi ni ubuzima, amazi ni ubukungu bw'u Rwanda. Nta mazi ibimera ntibyakura, amatungo ntiyakororoka, n'abantu ntibabaho. Nyamara ntabyera ngo de. Ayo mazi yatabungabunzwe neza ashobora kuba imvu y'ibiza byangiza byinshi, ndetse n'abantu bakaba bahasiga ubuzima. Aba ni abaturage baturiye umuzi wa Susa mu kagari ka Muko, umurenge wa Nyakinama, ni mu karere ka Musanze. Abenshi mu bawuturiye warabasenyeye bahitamo kwimuka. Abantu bimukana uyu mwuzure waje urasesera ukaza uza agasenya amazu gakuzura gakarimbuka. Susa n'umuzi uhurirwamo n'amazi azanwa n'iyindi myuzi itatu. Iyi myuzi nayo ibi yaturukanye hejuru mu birunga. Uyu mugazo uko mureba aha ngaha ugeze hano ari umugazo umwe, ariko amazi aza agera hano ahuriwemo amazi aturutse mu migezi itatu: Muhe, Rwebeya na Susa. Ayo mazi yose aturuka mu birunga, cyane cyane bya Sabyinyo na Karisimbi na Bisoke. Mu gihe cy'impeshyi nta mazi arangwa muri iyi myuzi yavuzwe haruguru. Nyamara hari igihe imvura igwa nyinshi mu birunga, abaturiye iyo myuzi bagatungurwa no kubona amazi abasesekayeho batayiteguye. Aba baturage bigishijwe uburyo bajya bahererekanya amakuru bakabasha kubererekera iyo myuzure. Amakuru tukimara kuyamenya, abafite inyakiramajwi ugenda ugera kuri buri umwe wese, kubera ko twabimenya hakiri kare turahunga. Amazu niyo agenda n'amatungo babayahungishije, abantu bagendesha amatungo ni bakeya. Imihindagurikire y'ikirere ndetse n'ibikorwa by'abaturage bitubahiriza ibidukikije ni bimwe mu bituma ubu imyuzure yariyongereye. Inahangaha cyane ikigaragara ni imyuzure ishobora guterwa n'iyo myuzi. Ubwo rero tugakora ibikorwa by'ingenzi kurusha ibindi, ni ubukangurambaga kugira ngo abantu bose batuye hano cyangwa se n'abatuye ahandi haba icyo kibazo bumve yuko ikibazo cy'imihindagurikire y'ikirere kitureba twese nk'Abanyarwanda. Imyuzure kandi akenshi ikurikirwa n'indwara zituruka ku mwanda, kuko iba yakukumuye imyanda yose harimo n'ubwiherero. Wajya kureba ugasanga hari imisarane yagiye isenywa kubera ayo mazi, kuko iyo amazi ari gukamuka ujya ukabona ku mavuriro hatandukanye abantu barwaye indwara z'inzoka, indwara z'imyanda. Basanga rwose abaturage ntawe ukiboneka mu rugo, ahubwo aho babarizwa ni kwa muganga, ugasanga byose ni ikibazo. Hagati aho bakomeza kurwanya imyuzure n'ubwo uburyo bakoresha butabakingira 100%. Mu rwego rwo kwikingira, ubu dufite gahunda, hari ikiraro turi gukata cyerekeza mu buvumo aho amazi azajya agana, ndetse n'ubundi buvumo bwa kabiri nabwo turimo kubusibura dufatanije nabo muri Kaberege. Nabo bari gukora iyi korutire y'aha ngaha kugira ngo amazi atazongera gusubira mu mudugudu wabo. Igihe imvura izaja iba igabanutse, tuzaje duhamagara abaturage tugakorera umuganda hano mu muzi mu buryo bwo kwigingira kugira ngo abaturage ataza kubasenyera. Abaturage baturiye Susa n'indi myuzi igira imyuzure nka Bishushwe, nubwo bakora ibikorwa by'umuganda wo gushakira amazi inzira, babona umuturambye leta yabafasha gusibura ubuvumo, kwagura imyuzi mu bugari ndetse no mu bujyakuzimu. Birasaba ko uyu mugazo wagurwa, bakazanamo imashini zifite ingufu zikawigeza hasi, ndetse n'uburyo bw'ubugari ukaguka. Hari ibikorwa remezo nabyo nk'amatemu ubona yubatswe adafite umwenge mugari, bityo amazi yose ntabashe kunyuramo, ahubwo agasandara impande, bityo akangiza akanasenyera abantu. Nka tuno tubize bagiye bashiramo, bagiye bahubaka akabatoya, amazi yaza yakwanga gukwiramo, ubwo amazi arakubita, urabona ukuntu hano haresha akuzura agacaho hejuru, agasaturamo mu mpande hano muri tuno tubize. Niyo mpamvu ubona agenda aca mu mirima hirya no hino. Amazi azari menshi, bigeze hano mu iki kiraro hazamo n'igiti cyari kivuye mu ishamba, kiraza gifunga. Uri kureba harimo imyanya ebyiri, gifunga umwanya umwe. Amazi nibwo yasambaratikaga amanuka hepfo, asenyera abo mu mudugudu wa Kaberege, andi aramanuka asenyera abo mu mudugudu wa Nengo, ari nawo mudugudu nyobora. Ikibazo cy'imyuzure yibasira abatuye mu turere twa Musanze na Nyabihu, Minisiteri y'Umutungo Kamere n'imishinga yishamikiyeho ndetse n'abaterankunga bayo
bagifatiye ingamba zihamye zirimo kwimura abaturage bagatuzwa mu mudugudu wa Kabyaza. Abantu batuye ahangaha bari batuye ahantu hitwa Manegeka kubera ko baje kugirwaho n'ingaruka z'imyuzure n'inkangu, bityo barimurwa. Bari ahangaha rero muri zimwe mu ngamba dufata rero nuko abantu batuzwa neza, kandi ko gutuzwa neza noneho rero ikibazo bagize bakiri aho hitwaga mu Manegeka kikaba uyu munsi cyakirindwa. Ni mu buhe buryo? Ahangaha amazi arafashwe ku buryo amazi ava kuri buri gisenge, nimuza kubyitegereza murasanga buri nzu yose ifite ikigega gifata amazi. Ubwo ni uburyo bumwe. Andi mazi ashobora gusaguka nimugera hafi hariya ku mihanda uko muhareba, arayobowe ku buryo ashyirwa mu miferege n'imiyoboro y'amazi yabugenewe. Izo ni zimwe mu ngamba zituma mu by'ukuri dushobora guhangana n'ikibazo gishobora guterwa n'amazi yatugirira akamaro turamutse tuyafashe neza. Abatuye mu mudugudu wa Kabyaza barishimira ubutabazi bakorewe. Nahageze kubera ibiza by'amazi byanteye mu nzu inshuro ebyiri zose, ubwo ibintu byose biragenda, cyakora ndokora ubuzima. Ubwo tugiye tubone tugeze hano mu Kabyaza, cya mbere turashima perezida wacu. Kugira ngo tugere muri uyu mudugudu wa Kabyaza twaje guhura n'ibiza, imvura yaraguye, amazi mbese yuzura ari menshi, icyo kiyaga kiruzura gisenya amazu. Twashimye Imana cyane, tunashima n'umubyeyi wacu nyakubahwa Paul Kagame. Ubu turi kuryama tugasinzira nta kibazo, kubera ko tuzi ko iyo myuzure itatugera ahangaha. Umugezi wa Sebeya uherereye mu burengerazuba, uhurirwamo n'amazi aturuka mu mashyamba ya gishwati yabaga menshi agasandara hirya no hino akangiza byinshi ndetse n'ubuzima bw'abantu. Ni umugezi uturuka mu misozi ihanamye, bityo rero igakunda gutera imyuzure cyane. Ubwo rero ingaruka zigira nuko hano urabona turi hafi umugezi unyuze kuri centre z'ubucuruzi, mu centre ya Mahoko hari ibigo by'amashuri, hari Petit Seminaire ya Nyundo, hari lycée ya Nyundo, hari Cordar, hari n'abaturage bagiye bahegereye n'ibindi bikorwa remezo. Mwabonye ko hariho n'umuhanda wa kabiri mugiye ukikiye Sebeya. Ubwo rero iyo amazi aturutse muri iyo misozi ihanamye, iyo habaye igihe cy'imvura nyinshi cyane ikabije, amazi aradeviya akagenda akajya kwangiriza y'amasantere y'ubucuruzi, akinjira mu mashuri, bityo bigatuma haba ikibazo, abana bakava mu mashuri. Ubwo urumva ko tuba twagize ikibazo gikomeye. Igihe Sebeya yuzura harababuriye, hari umukobwa waburiye ahangaha epfo muri Kiribata gukera cyari, hari uwahaburiye babiri, ndetse no mu Gitorwa hari undi waburiyemo, no ku Kamuhoza hari wahaburiye, no mu Musabike hari undi wahaburiye. Ubuzima bwo bwaburiye he hano muri Sebeya. Ukurikiye umugezi wa Sebeya ubona ibikorwa mu rwego rwo kubungabunga amazi yawo byakozwe n'akarere ka Rubavu ku bufatanye na Minisiteri y'Umutungo Kamere, abafatanyabikorwa bayo ndetse n'abaturage ubwabo bitanga icyizere. Twafashe ingamba nk'akarere turwanya isudire muri ya misozi aho Sebeya ituruka n'ibira mu gice cya Rubavu. Twafashijwe n'ibindi na Minagri n'ibindi bigo. Noneho nanone no muri nkengero z'umugezi twateyemo ibiti, duteramo imigano, duteramo imbingo, kugira ngo amazi najyarageramo ajya arafatwa, itaka risigaremo, wenda hagenda amazi gusa, ariko yasuri y'amabuye bisigare muri metero 10 z'umugezi. Ikindi twakoze ni ugukangurira abaturage baturiye umugezi bakitarurira umugezi. Hari n'ingo ziri muri metero 10 z'umugezi, ku bufatanye na Minisiteri y'Umutungo Kamere twarazimuye. Ikindi twafatanyije n'ikigo cy'umutungo kamere ni ugushyira imifuka ahantu Sebeya yakundaga kunyura kenshi ijya kwangiza. Aho hantu twagiye tuhashyiramo imifuka, ya mifuka tugashyiramo ubutaka, tugateramo n'imbingo, ubu hagiye hakomera. Kubera ko Minisiteri yamaze kudufasha kubyerekeranye no kurwanya ibiza, ndibuka umugezi weretse ko hari imyuzure igera kuri 4 yatambutse, ariko yaje rangufi ifite yaroza ikuzure ko ku buryo itatezaga abaturage ikirwaserera. Tunanashimira na leta kuko yitaboneka ngo itube hafi, ngitugoboke, ngidufashe mu kurwanya ibiza, abaturage bune bamaze gushyira mu buryo w'amahoko buri ndetse n'ahandi. Gukura umucanga mu mugezi wa Sebeya ni kimwe mu bikorwa bituma inzira y'amazi idasibama, ariko bigomba gukorwa neza, byaba ngombwa hakubaka urukuta rw'amabuye rugakomeza inkombe z'umugezi. Tuvanamo umucanga tukawushira hejuru, ukomeza kuba huri ntuzamuke ngo uje hejuru. Nibuye ryaba ririmo tukarikuramo,
noneho amazi yakakomeza kuba hasi, niyo yazamutse amazi nta mabuye cyangwa umucanga uzamuka ngo usandaye mu mabuye. Gukorera ahangaha twahakoreye umugezi ujya wuzura ukangiriza ibidukikije, baza kubaka urukuta kugira ngo amazi atazatembera mu baturage akadusenyera. Nubwo hakozwe ibikorwa byinshi mu rwego rwo kubungabunga amazi ya Sebeya, haracyari na byinshi byo gukora. Ni nayo mpamvu hari igenamigambi ryo kuyibungabunga ku buryo burambye. Ubu uko bimeze biratanga icyizere, ariko mu buryo burambye turimo gukorana n'abafatanyabikorwa batandukanye kandi dushima binyuze muri Minisiteri y'Umutungo Kamere n'ikigo cy'umutungo kamere ndetse na Ambasade y'Ubuholandi n'umushinga bita Water for Growth. Twakoze igenamigambi hamwe. Izo nama rero twakoze zatumye tugera ku myanzuro, tugera kuri gahunda ihamye izatuma mu by'ukuri dushobora kubungabunga Sebeya. Twumva rero ari uruhare rwacu nk'ubuyobozi bw'utu turere tugarutseho, tuvuze Nyabihu, Rubavu, Ngororero na Rutsiro, kugira umwanya no kugira uruhare mu gushyira mu bikorwa izi gahunda, ariko ntitwibagiye uruhare rw'abaturage. Ni umushinga Minisiteri y'Umutungo Kamere n'abafatanyabikorwa bayo bazafashwamo n'igihugu cy'Ubuholandi. Uyu mushinga rero icyo uzafasha ni uguhera aho abandi bari bagereye, natwe tugakomeza ibyo bikorwa, ndetse tukajya no mu tugezi tumena mu mugezi munini wa Sebeya natwo tutubungabunga. Tuzagenda duteraho ibiti byaba bambu, yaba urubingo cyangwa se n'ibiti bya rinusi bifata ubutaka. Ni porogaramu iterwa inkunga na Ambasade y'Abaholandi mu Rwanda, ikabishyirwa mu bikorwa na Minisiteri y'Umutungo Kamere, by'umwihariko ikigo cy'umutungo kamere. Harimo ibikorwa byo kurwanya isuri, aho ngaho harimo ibikorwa byo guca amaterasi, harimo ibikorwa byo gutera amashyamba, ndetse harimo n'ibikorwa byo kuvanga ibiti n'imyaka. Sebeya ni umugezi wisuka mu Kivu, aho bigaragara ko amazi yayo yanduye. Hari imigambi kugira ngo amazi yayo azabe meza. Ingambi hari ni ukugira ngo tugabanye uku kwandura kw'amazi ya Sebeya. Izo ngamba nizo zifatirwa mu Cyogogo hose, duhereye aho umugezi utangirira, kuko kurinda aya mazi kugira ngo abe asa neza bisaba guhera mu misozi yose ikikije umugezi, mu tugezi duto twose tumena muri Sebeya. Niturinda imisozi dutuyeho tukayikoresha neza, tuzaba turinze amazi yose ashobora kuva kuri iyo misozi ajya muri iki kiyaga cya Kivu. Bisaba ko buri wese abyumva akabigira ibye. Abatuye umujyi wa Kigali, cyane abaturiye umugezi wa Nyabugogo, iki kibazo cy'imyuzure barakizi. Ahanini ituruka ku myanda bajugunya muri za ruhurura, bityo ikaziba inzira y'amazi. Ibi bituma leta itakaza amafaranga menshi mu bikorwa byo gusibura uyu mugezi. Mu gihe cy'imvura imyanda iva ruguru ikaza imanuka, ikaza yose ikajya hariya muri iki gishanga, ku buryo amazi hari igihe ubona atagenda neza, ku buryo bishobora gutera ingaruka yabamo nk'imyuzure, bishobora no kuba byagira ingaruka ku kiraro. Buri gihe rero tugenda tugira imigambi cyangwa se intego zo kugira ngo dukuremo iyo myanda yose iba yaramanutse iza muri iki kiraro, kugira ngo amazi abashe kugenda neza. Muri rusange imyanda iza muri uyu mugezi ituruka ku baturage batuye mu nce ya za Kimisagara n'ahandi mu nce ya ruguru. Babona imvura iguye, buri wese agashaka gufata imyanda yo mu rugo rwe ayohereza mu mugezi kugira ngo abashe kuyikiza. Mu by'ukuri iyo ni imikorere idahwitse. Dufite mu mujyi wa Kigali uburyo bw'uko muri buri murenge hari sosiyete cyangwa se kampani ikusanya imyanda. Abaturage bakagombye gukorana n'izo kampani bakabaha imyanda yabo, bakivanamo imyumvire yo kuvuga ko mu gihe imvura iguye bagomba kumena ibishingwe, kuko nyuma y'uko babimennye ingaruka ziba ko tuza gukuramo iyo myanda, bigatwara leta amafaranga menshi. Guhererekanya amakuru igihe umwuzure uteye no kubahiriza amabwiriza ya leta yo kwirinda ibikorwa hafi y'imigezi ni umwe mu miti irambye yo kwirinda imyuzure.
cyane ko igenda yiyongera kubera imihindagurikire y'ikirere. Ahantu hose abaturage baturiye hejuru, inzego z'ubuyobozi ahari bose bafite baturiye ahantu cyane cyane imvura itangira kugwira, bakwiye gushyiraho uburyo ku buryo bashobora kuvugana n'abo hasi, hamwe amazi atembera, noneho bakaba bababwira bati imvura yaguye bimeze nabi, mwirukanka muve mu nzira. Ibyo birashoboka kandi bishobora gukiza abantu benshi. Umuyobozi ushinzwe amazi mu kigo cy'umutungo kamere arasoza atanga inama zo kubungabunga amazi yacu no kwirinda imyuzure. Kumenya ko igihe cy'imvura iyo gitangiye kugera, abantu bagomba kwitonda, bakamenya gusibura, bakamenya gusibura ibiraro, bagasibura imiferege, bagasibura inzira z'amazi, haba ari aho batuye mu ngo, haba ari aho batuye mu mijyi. Inzego zose nazo zigakanguka, ari inzego za leta, ari inzego z'uturere, abo bose bagakorana bagashyira hamwe. Ikibazo cy'amazi ntabwo ari ikibazo kiba cyoroshye, ntabwo ari umuntu umwe wagishobora, ni imbaraga za twese tugomba gushyira hamwe, tukareba ibigomba gukorwa, tukitegura, tukayobora, tukamenya kuyafata neza no kuyarerekera kugira ngo atadutera ibiza. Amazi ni ubuzima, amazi ni ubukungu bw'u Rwanda. Tubungabunga amazi yacu ni ikiganiro mugezweho na Minisiteri y'Umutungo Kamere ibinyujije muri Water for Growth Rwanda.